Cali's number one hit music station. Turn it up right now. Showtime. 102.3 Kiss FM. Kiss FM niyo igiteze amatwi. Karibu cyane, umunsi mwiza kuri wowe. Hanyuma mbwira, urashaka ko dutungura ati Kiss FM, allo? Allo, Oui. Oui, mwiriwe. Wiriwe neza. Banditse Solange, Yego, Solange. Ndashaka gushimira umukunzi. Niba ni Felix, Yego, tumubwire iki? Umwumvire ko mukunda cyane kandi ko ntazigera muhemukira, yirengagiza kandi ikindi mukunda ni uko agira inama. Yego, hanyuma ngo yirengagize iki? Hari akantu wari uvuze. Ibyabaye byose musabye n'imbabazi. Wakoze iki, Sora? Eh? Wakoze iki? Ejo bundi naramututse kubera yari yandakaje. Ego, ku mahano ubwo se umuntu atukunde gutima mututse ngo iki? Yari yakiriye inyuma kandi mugirwa nabi. Yaguciye inyuma bimugwa nabi. Bituma mubwira nabi. Umva mpati neza, uretse gatoya, yaguciye inyuma urabimenya? Mm. Uramufata, bamufashe se ari kubikora? Ah, ntabwo namufashe, ni umu wabimbwiye w'inshuti ye. Hanyuma arabyemera nawe? Oya, ntabwo yabinyemereye. Hanyuma byamuguye nabi gute se? Nyine yahise arakara, abanza no kunsaba Kristo, arangije yongera nkuramo. Kuko umubashije niba yaguciye inyuma. Ih, Aho agukuriyemo rero umuhibyi. Turongera turiyunga. Ih, ariko musabye imbabazi, ntabwo uzongera nyine gupfuba. Ibaze, ntabwo uzongera gufuha, niyo yaguca inyuma uzihangana. Kubera ko mukunda. Mama, murabana se? Oya. Ese ubu umukunda gute ku buryo umuntu nyine yaguca inyuma inshuro 10 ukagumana nawe, ukihangana, ukanasaba imbabazi kuri radiyo kandi ari we ukwiye kuzisaba? Ni kubera ko nyine mukunda, agira inama. Oh. Akagira gute? Ntabwo bashaka ko najya mu bandi bahungu, abashanye tuzagumane mpaka mpaka. Nibyo? Kandi we akajya mu bandi? Kandi we adashaka kujya mu bandi. Wow, kandi uzabyihanganira rwose, uri kumusaba n'imbabazi. Nizo uwo muntu yaguhaye imiti, ariko Sora? Ntabwo mbizi. Ese urumva ni ukuri ko Imana yaguhaye iyindi miti idasanzwe. Okay, mbwira ibintu nka bitatu wamukundiye uretse iby'inama, ibyo kumugira inama. 078. Oya, have se, have, uretse gatoya, banza umbwire ibintu nka bitatu wamukundiye. Ibintu nka bitatu ni ukungira inama. Icyo ni icya mbere. Ikindi ni mwiza. Aha, ah, nabyumvise impamvu waguyemo. Aha, ikindi ni ikihe, Sora? Ikindi ni uko atajya ambwira ngo nyine kwa kundi hari umutipe mukundana akakugira ngo ngwino usure buri gihe, wari usure. We ntabwo ajya ambwira. Yabikubwira gute se kandi hari abandi baba bamusuye? Sora, umva, okay, reka ngufashe rwose mbimubwire. Noneho mpa message ushaka ko mugezaho yihariye ye. Twagiye. Umubwire ko mukunda kandi ko ntazigera muhemukira. Ntabwo nzamuca inyuma. Nzamukunda mu bibi no mu byiza. Biba byambere, ndamukunda. Birumvikana pe, uramukunda rwose, nawe arabizi kandi ko umukunda. 102.3 Kiss FM.